Ibihe byiza nshuti bakunzi bacu, nizere ko mumeze neza. Ndabasuhuje aho muherereye hose hirya no hino mu gihugu, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba n'iburengerazuba, tutibagiwe umujyi wa Kigali. Nizere ko Uwiteka akomeje kubana namwe, kandi ndabizi neza ko kuri iyi si ubuzima buhindagurika. Hari igihe umunsi uba wishimye, ejo ukababara. Nizere ko wowe wishimye ubishimira Imana, unezerewe ni ukuri uhereze ituro Imana, kandi nawe ubabaye reka nkubwire ko uyu munsi byose bigishoboka, ukaba wabona umunezero, ukaba wabona ibyiringiro bishyashya. Ntukihebe, Imana iragukunda. Icya mbere ni ukwizera, icya mbere ni uko ugihumeka umwuka w'abazima. Uwiteka akomeze abarinde aho muherereye hose. Uyu munsi nifuje ko tuganira cyangwa se kubasangiza ibijyanye n'ubuzima, reka mbyite ngo ubuzima nibwo butunzi. Bakundwa, uyu munsi ndashaka ko dutekereza ku kintu gikomeye cyane, ubuzima dufite. Hari igihe umuntu ahugira mu gushaka amafaranga, umutungo, amazu, imodoka n'ibindi byinshi, akibagirwa ikintu cya mbere gifite agaciro, ko ari ubuzima. Iyo ufite ubuzima uba ufite amahirwe yo gukora, gusenga, gukunda abandi, gutangira bundi bushya no kugera ku ntego zawe. Ariko iyo ubuzima buhagaze, ubutunzi bwinshi ntibushobora kubusimbura. Bivuga ko iyo tudafite ubuzima buzima, ndavuga wenda kuba utarwaye, kuba uhumeka, kuba amaboko yawe akora neza, kuba urebesha amaso yombi, kuba utarwaye, kuba nta kibazo ufite, nibyo tuvuga ngo ubuzima nibwo butunzi. Niyo mpamvu uyu munsi nshaka kukubwira nti ntugasuzugure ubuzima ufite. Nubwo waba uri umukene, ubuzima nk'uko nababwiye titire cyangwa umutwe w'amagambo, ubuzima dufite nibwo butunzi. Ushobora kuba udafite ibyo wifuza byose, ariko niba uyu munsi ugifite ubuzima, ugifite umwuka, ugifite amahirwe yo kubyuka no gutekereza, hari impamvu yo gushimira Imana. Icya mbere, ubutunzi ntiburuta ubuzima. Hari abantu bafite amafaranga menshi ariko badafite amahoro. Hari abafite amazu meza ariko bakarara barira. Hari abafite ibintu byinshi ariko umutima wabo ukaba wuzuye ubwoba n'agahinda, bitewe n'impamvu nyinshi zitandukanye. Ibi bitwigisha ko ubutunzi bw'ukuri atari ibyo dutunze gusa, ahubwo ari ubuzima, amahoro n'umubano dufitanye n'Imana. Ntukemere ko kubura ibyo ushaka bituma wibagirwa ibyo usanzwe ufite. Niba ufite ubuzima, shima Imana. Niba ufite umuntu ugukunda, shima Imana. Niba ufite amahirwe yo kongera gutangira, shima, nabwo ujye ushimira Imana. Hari ibyo ushobora kuba waratakaje, ariko ntibivuze ko byose byarangiye. Icya kabiri navuga, ntukagire ngo ibibazo ufite ni iherezo ry'ubuzima bwawe. Bavandimwe, hari abantu bari kureba cyangwa bari kumva ubu butumwa, bafite ibibazo bikomeye. Hari ufite ikibazo cy'amafaranga, hari ufite ikibazo cy'umuryango, hari ufite uwo yabuze, hari urwaye, hari uwatakaje akazi, hari ufite umutima wuzuye agahinda, hari uwumva ko nta muntu umwumva. Ariko uyu munsi ndashaka kukubwira nti ntukihebe. Ikibazo urimo ntabwo aricyo kigena agaciro kawe. Nubwo uyu munsi ibintu bisa naho byijimye, ejo hashobora kuba heza. Nubwo inzira isa naho ifunze, Imana ishobora gufungura indi nzira nshya. Tuzi neza ko inzira z'Imana zirenga igihumbi. Hari igihe umuntu abona igisubizo kitaraza, agatekereza ko Imana yamwibagiwe, ariko guceceka kw'Imana ntabwo bivuze ko yagusize. Komeza kwizera, komeza gusenga, komeza gukora icyo ushoboye, komeza kubaho ufite ibyiringiro. Reka tuvuge ku kintu cya gatatu, ubuzima bwose bugira
ibibaho. Ubuzima bugira ibihe byiza n'ibihe bikomeye. Hari igihe useka, hakabaho igihe urira, hari igihe ugira ibyishimo, hari igihe ugira byinshi, hakabaho igihe ugira bike, hari igihe abantu bakuba hafi, hakabaho igihe bamwe bagutererana, ariko ntukemere ko igihe kibi kikubwira ko ubuzima bwawe butagifite agaciro, oya, ahubwo ubuzima bwawe nibwo butunzi. Igihe kibi kirashira nshuti bavandimwe. Niba uyu munsi uri mu mwijima, komeza ugendere mu Mana kugeza bucya, cyangwa kugeza ugeze ku cyo wifuza. Ariko nunagera ku cyo wifuza nshuti yanjye, ntuzibagirwe aho wavuye, ahubwo ujye ufasha abandi, ubafate akaboko. Niba waraguye, haguruka. Niba warababaye, saba Imana imbaraga. Niba waratakaje ibyiringiro, ongera ubisabe Imana. Niba waracitse intege, ntukagire isoni zo kuvuga uti Mana ndagukeneye, cyangwa nkeneye ubufasha bwawe. Icya kane, twige gushima ubuzima dusanganywe cyangwa ubuzima tubayemo. Hari abantu bifuza kugira ibyo dufite uyu munsi. Wowe ushobora kuba ubona ko ufite bike, ariko undi akifuza kugira ibyo bike nawe ufite. Niyo mpamvu tutagomba gutegereza kugira ngo byinshi kugira ngo dutangire gushima. Shima Imana ku buzima bwawe, shimira Imana ku munsi mushya, shimira Imana ku muryango wawe, shimira Imana ku bantu bakuri hafi, shimira Imana no ku bihe bikomeye, kuko nubwo tutumva impamvu y'ibyo tunyuramo, dushobora gukomeza kwizera ko Imana itadutererana. Icya gatanu, niba ufite ubuzima uracyafite amahirwe. Nshuti yanjye, niba uyu munsi wumva ko ubuzima bwawe butakigira icyerekezo, ndakwinginze ntugacike intege, uracyafite umwanya wo gutangira bundi bushya. Ntukarebe gusa ibyo watakaje, reba n'ibishoboka. Ntukibaze gusa uti kuki ibi byambayeho, ahubwo ujye ubaza uti Mana ni iki ushaka kunyigisha muri ibi ndimo. Kuko rimwe na rimwe ibihe bikomeye bitwigisha kwihangana, kwizera, gusenga no kumenya agaciro k'ubuzima. Nshuti bakunzi bacu, nizere ko mwamenye agaciro k'ubuzima. Ubutumwa bw'uyu munsi bwari ubungubu: ubuzima nibwo butunzi. Ntugatekereze kubura ubuzima ngo ubone agaciro kabwo. Kunda abantu bakiri hafi yawe, bababarire, bafashe, bashimire, senga, kora neza kandi uko ubishoboye ukoreshe ubuzima bwawe mu kugirira abandi umumaro. Niba uyu munsi uri mu bibazo, menya ko utari wenyine. Imana irakubona, Imana izi amarira yawe, Imana izi ibyo uhisha abantu, kandi ushobora kuyegera uko uri kose. Ntabwo Imana irobanura ku butoni, twese iradukunda. Reka nsoze nk'ibisanzwe, nsoze nsenga, nsoze twiyambaza Imana. Data wa twese, turagushimira kubera impano y'ubuzima waduhaye. Turagushimira ko nubwo tunyura mu bihe bikomeye, utuba hafi kandi ukomeza kuduha imbaraga zo gukomeza urugendo. Uyu munsi ndasabira umuntu wese uri kureba cyangwa uri kumva ubu butumwa afite umutima uremerewe. Mana muhumurize. Mana humuriza ufite agahinda, komeza uwacitse intege, fasha uwabuze ibyiringiro kongera kubona umucyo, kiza imitima y'abababaye, tera imbaraga uwatakaje uwo yakundaga, fungurira inzira uwabuze akazi cyangwa ubuzima bukaba bumukomereye, ba hafi y'uri mu bibazo by'umuryango, humuriza uri mu burwayi, umuhe imbaraga zo gukomeza kwizera. Mana, aho hari ubwoba shyira amahoro, aho hari amarira uzane ihumure, aho hari kwiheba uzane ibyiringiro, aho hari urujijo uzane icyerekezo, aho umuntu yumva ko nta muntu umwitayeho
mwiyereke ko atari wenyine. Mana ntureke abana bawe bagwe mu kwiheba. Ba hafi yabo mu ijoro no ku manywa. Iyo basinziriye ubahe amahoro, iyo babyutse ubahe imbaraga, iyo bagiye gukora ubayobore Mwami Imana. Iyo bahuye n'ingorane ubafashe kutagira ubwoba. Ndakwinginze Mana, subiza ibyiringiro mu mitima y'abantu, mu mitima yacu n'abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye. Ubahe buri muntu imbaraga zo kongera gutangira, kandi niba hari uwumva ko byose byamurangiriyeho, mwibutse ko ubuzima bwe bugifite agaciro, kandi ko ejo hazashobora kuba heza kurusha uyu munsi. Tubigusabye ngo udusigire amahoro yawe, ibyiringiro byawe n'urukundo rwawe, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo tubisabye tukwizeye, amina. Nanone inshuti bakunzi bacu, nk'ibisanzwe, niba ijambo rya nyuma nasorezaho, niba ubu butumwa bugukoze ku mutima, ntukibagirwe ko ubuzima ari impano. Uyu munsi uriho, bityo hari icyo ushobora gukora. Komeza kubaho, komeza kwizera, komeza gusenga, kandi ntukemere ko ibibazo byawe bigutera kwibagirwa ko Imana ikigufiteho umugambi. Imana ibahe umugisha, ibahumurize, kandi ibakomereze mu bihe byose. Ntanibagiwe ko wowe wifuza gusengana natwe, utwandikire kuri email cyangwa muri comment, kugira ngo tuzajye tubana mu buzima bwo gusenga, gufashanya mu bihe bigoye, guhumurizanya. Niba utarakora subscribe, ukore share na comment, kugira ngo ubu butumwa bubashe kukugirira umumaro, bubashe kungirira umumaro, bibashe kugirira umumaro buri umwe wese ubwumvise. Uwiteka akomeze abane namwe. Bye bye.